turakwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza wowe ukunda iyi channel yacu Umutako TV. Komeza ukarabe mu ntoki n'isabune ndetse n'amazi meza kugira ngo ukomeze kwirinda icyorezo cya COVID-19 kigeze habi kitwangiriza isi yacu dutuye. Murabona ko kimaze guhitana benshi cyane batagira umubare. Namwe rero murasaba kugira ngo mukirinde kireke komeza cyangiza isi yacu gikwirakwira ahantu hose. Shuti yacu rero uyu munsi twaguteguriye inkuru tugiye kugezaho igendanye n'ubuzima. Tugiye kugezaho inkuru igendanye n'ubuzima bw'umubyeyi utwite. Tugiye kugezaho akamaro ko kumva umuziki ku mugore utwite. Ese umugore utwite ni ngombwa ko yumva umuziki? Ese yawumva mu buhe buryo? Ese yawukunda? Ese byafasha iki umwana? Ibyo byose nibyo tugiye kugezaho muri aka kanya. Abantu bose baba abato n'abakuze ntawe utishimira umuziki. Iyo udakunda izituje ubukunda izibyinitse, udakunda rege abakunda dancehall, R&B, zuke cyangwa slow. Ese waruzi ko burya n'umwana uri mu nda anezezwa n'umuziki nyina umutwite aba ari kumva? Uretse kugukuramo stress no kwigunga, bizanongera ubusabane buri hagati yawe n'uwo utwite. Uretse ibyo gusa kandi hari n'ibindi binyuranye byinshi umuziki umarira umwana uri mu nda, nk'uko tugiye kubikugezaho muri iyi nkuru yacu twaguteguriye. Tugiye kugezaho rero akamaro k'umuziki ku mugore utwite. Reka dukomeze n'umumaro wa mbere. Umumaro wa mbere uvuga ko byongerera umwana uri mu nda kuba maso. Iyo uri kumva umuziki utwite, umwana abasha kumva ayo majwi ndetse akagerageza kujyana n'injyana y'uwo muziki. Uretse gutuma umwana aba maso, bizanamufasha gushabuka no gutekereza namara kuvuka. Icyo ni icya mbere, muracyumva? Dukomeje ku cya kabiri, byongerera ingufu ubushobozi bwe bwo kumva. Iyo uri kumva umuziki uwumvira muri ekuteri, bituma umwana atega amatwi nuko bikongerera ingufu kumva kwe. Uyu mwana uri mu nda nivuze ko azasobanukirwa n'umuziki uwo ari wo, ariko uko ingoma zivuga amajwi asohoka arabyumva. Ibi bifasha rero urwungano rwe rw'imyumvire. Dukomeze n'icya gatatu n'umumaro wa gatatu w'umwana uri mu nda igihe nyina akunda kumva umuziki. Undi mumaro wa gatatu, bizamufasha akivuka kuba yakumva umuziki agatuza. Ubushakashatsi bunyuranye bukorwa bwerekana yuko indirimbo umugore utwite yumva iyo yongeye kuzumvisha umwana amaze kuvuka arazibuka. Ibi bituma abasha guceceka yari arimo kurira, ndetse akabasha no kuba yasinzirizwa no kumva ya miziki kuko yakuranye nayo akiri mu nda ya mama we umubyara. Murumva rero ko imiziki ifite akamaro kanini cyane ku mugore ukunda kuyumva atwite. Bifite umwana umumaro munini cyane. Dukomeze n'umumaro wa gatatu, twakomeje n'umumaro wa kane, byongera igipimo cy'imiterere y'umwana. Ubwoko bw'indirimbo wumva utwite bugira ingaruka ku mikurire, ku mimerere n'imyitwarire ye nyuma yo kuvuka. Niba wumva imiziki ituje umwana navuka, uzasanga ari umwana utuje. Niba wikundira zimwe zitwa izibyinitse zifite bigoma, umwana azavuka ari umwana ushabutse cyane, utaniganwa ijambo kandi w'amakare. Icyakora aho akuriye n'abo akuranye nabo bishobora kumuhindura. Urumva ko umuziki runaka ushobora guhindura umwana bitewe n'umuziki umubyeyi we akunda. Niba ukunda imiziki yoroheje, umwana azakura yitonda. Niba ukunda imiziki ishabutse, mbese yindi ibyinitse, umwana wawe nawe azakura ashabutse cyane kandi w'amakare. Uzamenya. Reka rero dukomeze n'ibindi byose izo iyo yari imimaro bishobora kugirira umwana. Tugeze ku kandi kantu kavuga ngo uzamenye ute ko umwana uri mu nda ari kumva umuziki. Tugiye kwereka rero uburyo
ikizakubwira ko umwana uri mu nda ari kumva imiziki uri kumva kuri uyu mudamu uba utwite. Nubwo wakumva imiziki inyuranye buri munsi, siko yose umwana azayumva. Niba ushaka ko koko umwana yumva neza umuziki uri kumva, shira ekuteri ku nda ubundi umucurangire. Uzamenya ko ari kwizihirwa atangiye gukina mu nda. Gusa wirinde ntushiremo ijwi riri hejuru cyane kuko byamwangiza, kandi ntubikore amasaha menshi. Murumva neza babyeyi ukuntu mushobora kumenya ko umwana uri mu nda ari kumva umuziki? Namye mukurikiye uzabibwirwa n'uko uzajya umwumva arimo gukinira mu nda, ariko ibyo ngibyo uzabyumva ari uko ufashe ekuteri ugashyira ku nda yawe, warangiza ugashyiramo umuziki. Icyo gihe rero uzamenya niba umwana ari kumva umuziki uri kumva. Ariko tunakomeje hepfo gatoya, baravuga ngo gusa na none kuko utahora ushize ekuteri ku nda. Niba ushaka kumva akaziki uri mu rugo, curanga umuziki ukunda, ushiremo ijwi ridasakuza cyane n'ingoma zidakabije. Ibi bizamufasha no gusinzira kandi bitume akura mu bwenge no mu bitekerezo. Murumva neza rero yuko umuziki ari ingenzi ku mwana umubyeyi atwite. Igihe umubyeyi akunda kumva indirimbo zitandukanye, murabyumva rero babyeyi, mugomba kujya mufasha abana banyu, kuko nyine ntukagire ngo umuziki uri kumva wenyine n'umu mwana wawe aba ari kumva. Dukomeze n'ikindi kibazo twakwibaza. Ese twakwibaza ngo ni uwuhe muziki nakumva ntwite? Ese mubyeyi, ni uwuhe muziki ushobora kumva utwite? Niwo tugiye kukugezaho muri aka kanya. Umuziki uwo ari wo wose, wowe gusa ucurange uwo ukunda. Gusa mu gihe uhisemo gukoresha ekuteri ku nda, byaba byiza ukoresheje imiziki ituje inagenda buhoro. Nanone wakoresha imiziki ifite injyana idahinduka ku buryo umwana abasha kuyitandukanya no kuyibuka. Hano twavuga pop, zuke n'injyana za Kinyafurika cyangwa se afrobeat nk'uko bakunze kubivuga mu ndimi z'amahanga. Wibuke ko ijwi uko ringana, injyana ucuranga bigira ingaruka ku mihumekere y'umwana. Injyana ziri hejuru cyane, hard rock, ijwi risakuza, si byiza ku mwana uri mu nda. Murabyumva se nanone yuko injyana ziri hejuru cyane atari nziza ku mwana uri mu nda? Ababyeyi rero mujye mugerageza gushyiramo volume nkeya kugira ngo bitagira ingaruka ku mwana. Tugiye kureba ingaruka z'imiziki isakuza cyane, ingaruka bishobora kuba byagira ku mwana utwite mu nda. Kumva umuziki usakuza kandi ufite ibigoma bidihagura cyane bishobora gutera inda kuvamo cyangwa kubyara umwana utagejeje igihe. Si ibyo gusa, kuko bishobora no gutera umwana kuvukana ibiro bike, kuvukana ibibazo, ikibazo cyo kumva cyangwa kutabasha kumva ibisakuza. Murumva ingaruka bishobora gutera kumva umuziki uri hejuru kuri uyu mubyeyi utwite. Turagusaba kujya ukoresha volume nkeya kugira ngo bireke kugera izi ngaruka zose tukubwiye, harimo kubyara umwana utagejeje igihe, harimo kuba byatera inda kuvamo, n'ibindi byose twakubwiye haruguru. Niyo mpamvu mu gihe uri kumva umuziki bisanzwe udakwiye kurenza nibura volume ya 65, naho muri ekuteri ntukwiye kurenza volume ya 50 kugira ngo ugabanye urwo rusaku. Reka dukomeze n'ikindi kibazo twakwibaza. Kumva umuziki ni uburyo bwiza bwo kuruhuka no gutuza, kandi umuziki uboneye ni mwiza haba kuri wowe no ku mwana utwite. Rero babyeyi, murumva yuko umuziki ari ingenzi cyane mu buzima, ariko mukamenya kuwukoresha uko bikwiye, mugashyiramo volume nkeya kugira ngo murinde kuba mwateza ibibazo. Komeza wowe udukurikire, ubundi utabaze byinshi cyane byiza, utuntu n'utundi, ibintu bitandukanye, amakuru y'ahandi ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye dushobora kukugezaho ukishima, cyangwa se inama zitandukanye zigeraho zagukura ndetse n'aho zagutwara, zagufasha mu buzima bwawe busanzwe. Wowe utarakanda subscribe, gikande uyu munsi kugira ngo ureke gucikwa n'inkuru nyinshi nziza zigezweho. Wowe utazi ahantu iherereye, reba hepfo gatoya y'iyo nkuru uri kureba, urasanga amagambo ari mu ibara ritukura. Wibuke ayo magambo uyakandeho, n'uyakandaho agahindura ibara akava mu ibara ritukura, uraba udukoreye icyo bita subscribe. Uzajya ukurikirana inkuru zacu nyinshi cyane zitandukanye. Mukomeze mugubwe neza, turabakunda cyane.